twongeye kubasuhuza, twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wongeye gutungurwa. Inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250 ni inkuru yanditswe na Edi Rwibutso. Tugeze ku gice cya 42 cy'iyi nkuru yacu, gusa niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 41 cy'iyi nkuru yacu, njye na James Afande Peter yaradusabye gushaka ibimenyetso ngo babone uko bakurikirana ikibazo cya Fred wari wamaze kurekurwa. Twari tumaze kumenya neza kandi ko Fred adacanye uwaka na Papa Jeanne. Ubu si bizarangira hehe? Destiny nawe ngo niba uzi icyo gukora kubera ko Eddie yahaye urukundo undi utari we. Aha, reka twikomereze inkuru yacu. Ngende Donato waje neza. James, ko numva se ahubwo umusaza yahumuye. Fred aramukizwa n'iki? Jewe gra, buriya duhuye natwe tuvuye kureba wa mupolisi twakubwiraga cyagiye ko tugiye kureba ngo adufashe. None tugeze dusanga yahinduye byose, ngo arashaka ikimenyetso simusiga, ndetse na Fred yari yafashe yamurekuye. Grace, shuhuhu, ariko mana we, ibi bimenyetso by'ikise. Ariko Eddie, wowe iturize, nzi ko byose ari Fred ushobora kuba birimo. Uriya mugabo arazwi hose muri no mujyi. Kuba bahindura dosiye rero ni ibintu byoroshye. James, ahubwo bro, ndumva Fred nawe buratagiye kwicara. Nushaka kujya ugenda wikingiye, ntawamenya wabona uriya mupolisi Peter yarabwiye Fred ko azi bya Jeanne, akaba ari byo yari agiye kubwira Papa Jeanne ngo bafatanye kuguhiga. Niba rero bashwanye, ubwo ni wowe Fred yahiga ngo agere kuri Jeanne. Gusa humura, njye nawe tuzajya tugendana kenshi. Ndatangira nterura ibyuma cyewe. Ariko bro, uzi ko nabyo byashoboka, gusa nanjye sindi umwana aho bigeze ubu nukwirwanaho. Ndamenya icyo gukora. Bwari butangiye kwira kandi Grace yagomba gutaha kare. Biba ngombwa ko duhita tumwerekeza ajya gufata bisi, natwe duhita dupanga kujya kureba match ya Chelsea. Twahise twerekeza Nyamirambo, niho twakundaga kureba umupira. Mu nzira ngenda mvugisha my love Jeanne. Tugeze iyo turicara tuba twiganirira dutegereje ko match itangira. Bidatinze match biratangiye. Igice cya mbere kirangiye, James ajya kuri toilette gatoya, nanjye nsigara aho. Hashize umwanya mbona James agarutse yihuta cyane, ahita ampagurutsa vuba njyana hanze. James, umva bro, uzi ibyo mbonye? Njyewe ubu nkise kandi kuza wiruka wahagera. James, umva, ngiye hariya kugabanya. Mvuyeyo mbona Afande Peter ari kumwe n'ikigabo kimeze nka cya kindi basuye mu kabyiniro cyagiye. Niba ari we simbizi. Njyewe, ushatse kuvuga Fred se? James, yego bro. Njyewe, none se urebye neza na Afande Peter cyangwa ni bwa bwoba bwawe? James, ndakubwira ukuri niwe, nawe nushaka wigiriye urebe. Njyewe, okay, umva noneho uko tubigenza. James, yego bro, tubigenze gute? Njyewe, fata telefone uhamagare Afande Peter, umubaza aho ari. Namara kugusubiza, umubwire ko tumushaka cyane ko hari icyo twamenye kuri dosiye ya Jeanne. Byanga byakunda hari icyo ahita bivugaho. James, okay, reka ngerageze ndebe. James ahise afata telefone areba nimero ya Afande arayihamagara, ashyira loudspeaker ashize akanya gato. Afande, yes hello. James, yes Afande, mumeze mutese? Afande, hakuna shida kabisa. James, muri hehe se Afande ko twabashakaga? Afande, uyu munsi nakuriye ahantu kure cyane, ubu nibwo ndi kuvayo, nako singaruka vuba. Aho gusha James, ko n'uburi twabanye kera, so buriya ntiwambwira aho uriya mukobwa ari kuri ubu nyuma yo kuva mu bitaro? Erega buriya nakomeje kubitekerezaho, numva nkwiye kumenya aho ari rwose, nkabona ububafasha, kandi rwose nazagorana kase mutsutsu tukaganira twicaye iwanjye. Erega umaze kuba umugabo. James, ibyo nabyo aho Jeanne ari ndahaze rwose Afande. Afande, ntiwumva se sha Petit abahehese? James, abiwabo kabisa. Afande, none se kuva yava mu bitaro yasubiye iwabo? James, cyane rwose nta kibazo afite. Afande, ayayaya, urakoze kumuha amakuru kabisa, buriya polisi nicyo tuba dushinzwe. James, none se Afande muramushaka se ngo bigende bite? Afande, erega buriya ndamutse mubonye bya bindi byanyu n'iby'ibimenyetso byahita birangira na wa muntu, nako turavugana namubonye. James, okay, sawa Afande, noneho nta kibazo bw'ibimenyetso twari dufite, reka tubireke, ubwo muzajya iwabo mu murebe. Afande, sawa sha nta kibazo.
twahise dukupa telefone. Jewe brother James, ntubyumviye se? James, ndabyumviye bro, ubu noneho icyo ashaka ni Jane. ngaho azajya iwabo umusaza amwereka aho abera umusaza, ahubwo tube twiviriye hano. Twahise dusuka tumanuka twiganira njye na James mu nzira tugenda, mbona Jane arampamagaye, tumanuka nivuganira nawe, aba arambwiye ngo mbwire James ahamagare Sarah aramukumbuye. James nawe byabaye nko gukubita ifarasi, aba aramuhamagaye vuba vuba, twese tumanuka turi ku matelefone. Jane nakomeje kumubwira uko byose bimeze n'abakomeza kundema agatima, duhana rendez-vous y'ejo nimugoroba. Jye na James twese dufata moto, buri wese yerekeza iwe. Ngeze Biryogo nishyura akamoto ninjiraho nitajya iwanjye. Mu kujyayo nasanze Kadogo yasinziriye mu ntebe, numva mugiriye impuhwe ndanga kumukangura, nzana agashuka ndamworosa njya kuryama. Mu gitondo nakangwe na telefone isona, nyifatira mu bitotsi, ndebye umpamagaye nsanga ni Jane. Jewe, hello Hane, Jane, bite Jane, waramutse ute? Jewe, naramutse bu, none se bite mukundwa? Jane, ndagukumbuye. Jewe, nanjye bu, gusa nizere ko uyu munsi nkubona. Jane, uri kumva nshaka se? Jewe, birenze. Jane, ntiwandushya. Twakomeje kuvugana na Jane byinshi, ntiyasibye kunkomeza no kumpumuriza ko ankunda. Ibyo bikaba icyizere ko intambara ndi kurwana izagira iherezo. Nakomeje gutekereza inzira nzacamo ngo Jane mushyire iruhande rwanjye, ntekereza kuba nakwisuganya ngo muzane rwihishwa, twibanire twubake umuryango mushya. Nkiri muri ibyo numva bipu, ndebye nsanga ni ya nimero ya Grace, mpita nyihamagara vuba vuba, ntiyatinda kwitaba. Numva ijwi rya Grace ryasaga neza nk'irya Jane. Grace, hello. Jewe, hello Grace, bite? Grace, Jane byiza. Eddie, mumeze mute? Jewe, Jane nta kibazo tumeze bo, mwebwese? Grace, Jane ndahangayitse. Jewe, kubera iki? Grace, byagenze bite? Grace, mu gitondo hano haje umupolisi asanga ndi kumwe na papa mu rugo, ubwo azavuga ngo arashaka Jane tumubwire ko ntawe uhari, ariko akomeza gutsimbarara ngo arahari twamumwimye. Papa agize umujinya bamubwiye nabi cyane bishoboka, nuko yamwubahiye umwenda yari yambaye, naho ubundi bari kwizirika. Yamubwiye byinshi, amubwira ko yabuze umwana we, ngo kandi kubera umushinzi witwa Fred. Umupolisi abuze icyo akora agenda yitotomba avuga izina James. Eddie, mwirinde, ibintu bishobora kuba nabi. Ubu papa nawe yakaze ngo ashaka guhangana na Fred. Jewe, none se nyuma wumvise papa wawe bivugaho iki? Grace, numvise avuga ko noneho ubwo Fred atangiye kumuteza polisi, nawe ngo araje amwereke. Jewe, papa wawe ntaramenya ko Jane yabonetse na n'ubu? Grace, oya pe, nta gakuru na kamwe azi, gusa nuko abona noneho mama atagihora arira, nicyo gituma ahora yishinja icyaha yakoze, akiyahuza inzoga. Ahubwo Eddie, ndumva nkumbuye Jane. Jewe, uze kuba hafi ndaza kukubwira. Grace, yego urakoze. Nakuyeho telefone mpita mpamagara James ngo muhe amakuru, numva bahise bambwira ngo please wait. Ibyo ari byo byose yari ari kwivugiraho. Ndahaguruka nikoza dushe nkiva nditunganya nicara muri salo, nkomeza gutekereza kuri ibyo byose biri kuba, ariko nkabura aho biganisha. Icyo numvaga mfitiye amahoro nuko Jane ameze neza kandi ankunda. Nkiri aho ako kanya nagiye kubona mbona James arinjiye, ndahaguruka ndamusuhuza. James, bro, sava? Jewe, James, ibya bindi nyine n'ibitekerezo ni byose ubu byanyobeye kabisa. James, nanjye niyo mpamvu nkuramukiye. Jewe, nanagushakaga ahubwo cyane, nari nguhamagaye nsanga uri kwivugiraho, ahubwo dore barongeye baraguhamagaye. James yahise afata areba uwo ari we. James, Eddie, navande. Jewe, bro, uretse kumwitaba. James telefone yahise ayishyira ku ruhande, ubundi ndamubwira. Jewe, bro, mu kanya navuganye na Grace ama makuru,
Gafandi yagiye gushakira Jane iwabo ngo umusaza amwirukana nabi cyane ngo ariko yagiye avuga izina ryawe James. Namuragije bisiga nyine njyewe se ndakina ngomba kumwinika ko njye ndi umunyamujyi erige yashatse kundeba mu mutwe nangirika nibohore jewe bro ariko dukwiye kwitonda dushobora kubigiriramo ibibazo tutibagiwe Jane. James bro nk'umwana twasangiye ubuzima nzemera nzira urukundo rwawe na Jane hari ikibisi ubundi mwakoze ku byo twakwirirwa twiruka imisozi. James ako kantu yambwiye nahise nkandika ku mutima nk'igicuti nziza iruta ifeza na zahabu. Jewe urakoze cyane my brother ndumva nongeye kugira imbaraga. James njye nitaba Julie afande ngo adufashe aratwihinduka kandi mu by'ukuri nta n'icyo yakoze basi ngo tubone Jane twamubonye ku bw'Imana yarangiza akaza avuga James Eddie reka nze tumwereke icyo Kigali yatwigishije. Ako kanya telefone ya James yarongera sona arebye asangana nanone na afande ahita ashyira loud speaker. James yes afande bitesha James ni sawa afande ariko James ubumbishya nkande. James reka njye sinjya mbeshya afande ariko James uratinya kukambishya ngo Jane ari mu rugo iwabo. James ni haba kabisa afande aca hivyo bana ndashaka kumbwira haba. James ese kunkanga bimeze bite Jane ni iki yakoze gituma umushakisha uruhindu kweri afande ariko James kweri kuva na cyane twabanye. James ya ndabizi afande ahubwo sinzi impamvu yibi. Afande James reka twumvikane nk'umwana wanjye bwira nta kibazo reka nta kintu dupfa umva nkubwire James ubundi uriya musore Eddie hari ubwo muziranye cyane. James reka uriya duhura gutyo gusa niyo twaba tuziranye wowe mbwira icyo gukora afande rahira sha. James reka uriya ko yanyitabaje mu kibazo cya Jane se none kikaba cyarangiye afande reka tujye inama nk'abantu b'abagabo kandi nawe wabibonamo akantu. James harimo n'akantu se afande gatubutse ahubwo. James afande none urashaka ko tubigenza gute afande umva wowe kubira kuzanye neza n'uriya muswa ngo ni Eddie uzamutumira bisanzwe umubwira azane n'aba mukobwa Jane nimumara kuhagera uzambwire nzane n'abahungu banjye tumufate sinzabura kesi ifatika mushyiraho izatuma ahera muri mabuso. Uriya mukobwa nyine nzahitamo wa Fred uretse yamwisubije rwihishwa kandi yamuhaye Fred none yirirwa mumwishyuza kandi umukobwa yibereye iwabo. Namubwiye ko rero wadufasha agakira se w'uriya mukobwa ndetse akikiza na kariya gahungu ngo ni Eddie. James afande ko numva bikomeye bigura amangahe afande ikitabuze ni amafaranga. James miliyoni 5 urazimpa afande sha James 5 ni nyinshi kabisa wowe urihangana ujye 3 nayo si make wa mwana we. James none so Fred wowe yaguhaye ngahe afande we peti ko numva bijyamo cyane bibe ko ndi afande. James ngaho rero niba uri afande byikorere afande aca hivyo peti wikire n'amafaranga ahubwo basifatisha turangize gahunda. James watutampaye nye sinagambanira umuntu afande we peti ko numva ufite ikiburi wana ngaho nzaziguha erega buriya Fred se wa kariya agakobwa yamwirukanye mu kazi ubu ari no kumuhiga cyane ngo amufungishe ubwo ni ukugira vuba rero tukikiza uwo muswa ngo ni Eddie uriya mukobwa yatsimbara yahakanga kujya kwa Fred. James kabisa kukana n'ubwenge ahubwo nigera uyampa ngo turangize gahunda afande mu gituro ndaguhamagara nimara kubikuza sheke guha ibyawe nawe urarumuhaye uriya mukobwa na kariya gasore. James afande ntaribi kabisa nanjye ndi umwana w'umugeni tayari afande yego sha peti rega amafaranga akora byose. James cyane rwose sawa ahubwo urakoze afande na hejo. Guys njye nari nkanuye amaso numva byose ari nako nkomeza kubabazwa n'uburyo afande twizeye ngo adufashe ari uhindutse nk'igice akaba ari kutujya amano kubira kashi za Fred noneho kumva ko mpirwa byo bibi bindi. James Eddie ambara butu rero urugamba rugeze mu mahina. Jewe James dukora iki koko? James banza umbikire no record muri ya mashini yawe ujyana ku kazi nanjye ningira mu rugo ndayibika ibindi turabibona mu gihe gito kiri imbere. Twarabanje turayumva neza twitonze turangije tuyikubita kuri mashine no kuri flash disk zose nari mfite.
James reka manza ngere mu mujyi gato ariko wigumira aha ntawamenya ntabwo ntinda ndabanguka cyewe sawa bro kandi wirinde. Naricaye ndatuza nibaza amaherezo y'urukundo rwanjye n'umwari mwiza nakunze n'umutima wanjye wose, wa wundi wanyibagije byose akambera marayika w'ibyishimo nabuze kuva mu buto bwanjye, none nkaba ndi guhirwa nzira urukundo nakunzwe n'umuziranenge, nkumva nabireka nkongera kwiberaho uko nari meze. Ako kanya nkumva umutima urankomanze cyane ndetse uteye insigane, nkibuka ya magambo ya Jeanne wemeye kuva iwabo agatorongera akanga kwicara ngo abe umugore wa Fred kubera njyewe, maze agasiga byose akaza kuramira umutima wanjye washegeshwe n'amateka. Numva ikiniga kiraje ndahaguruka njya mu cyumba ngo hatuka dugatase agasanga ndira ndi umuntu w'umugabo. Nkigira mu cyumba nahise ngwa agacuho udututsi turantwara, nakanguwe n'uwankozeho nshigukira hejuru nsanga ni James, humura bro ni njyewe wikwikanga ahubwo ushirira rumaze wumviye record. Njyewe ngo record? James yego bro ubu ibintu byakomeye ahubwo ubanza wumve iyo record ubundi umbwire. Nahise mfungura vuba vuba ntangira kuyumva neza nitonze, mba numvise ijwi rya Afande bite sha James ni sawa Afande nizere kuri tayari ngo uyu munsi byose birangire. James cyane rwose usanze maze no kumuhamagara ahubwo. Afande okay urakagabusha none se muraba muri hehe? James tubanze tuvuna numpe byanjye. Afande ariko ushaka numva ufite inzara y'amafaranga. James erega nanjye ntacyo nagufasha utabanje kuyama. Afande okay duhurire Remera saa 8 uze wenyine kandi wambaye costume y'umukara, nugere mu marembo ya stade umbwire. Nyuma y'akanya gato urahita ubona imodoka ya Benz y'umukara uhita uza winjiremo, ndaba ndi kumwe na Fred. Ubu utagira ikibazo cya kashi zirahari, turava twerekeza aho umpera ibyo twumvikanye. Gukora ikosa rito urisanga mu icuraburindi, amafaranga aravuna peti. James yego boss. Afande okay. Narangije kumva iyo record nitegereza James. Ayiwe urugamba ko rugeze mu mahina, ubu se James ntashobora gutwarwa na kashi ko yaguze n'umwana w'Imana maze akemera gutanga inzira y'akarengane Eddie. Ubusa amaherezo y'ibi nibiye. Ntuzacikwe n'igice cya 43 cy'inkuru yacu umunsi wongeye gutungurwa. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza cyane nabyo wabisanga kuri channel yacu The Anonymous 250. Dukomeje kwishimira uko mukomeje kubana natwe, mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe, mutubwire uko mukomeje kwakiriza inkuru dukomeje kubagezaho. Gusa kugira ngo izi nkuru zikomeze kukugeraho mu ba mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Gendere donatuwaje neza, ibihe byiza.